Amahoro amahoro, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, Uwiteka nabiteho aho muherereye hose. Turacyakomeje ku kiganiro cyo kuvuga ku kibonobono. Bwashize twakoze ikiganiro kivuga ku bibabi byacyo, ikintu bivura, musubire inyuma mu cyumba sindi bukivugemo hano. Buri ibiti byinshi kuva ku mizi kugera hejuru ku mbuto aba ari imiti. Imana ishimwe, hari imiti bagenda bakora iriya tugura muri farumasi baba bakuye mu mizi y'ibiti, iyindi bakayikura mu bishishwa, iyindi bakayikura mu mababi, iyindi bakayikura mu mbuto z'ibiti runaka. Murabizi ko iyi miti tugura mu mafarumasi n'ubundi iba yaratunganyirijwe mu nganda, ariko bahiye ibi byatsi biri imbere yacu nuko babanza kubinyuza mu ruganda. Uyu munsi wa none rero nje kugira ngo ubwire ukuntu izi mbuto z'ikibonobono zagufasha kumenya umuntu wita inshuti yawe ariko wakwihishagamo. Nigeze mbakora ikiganiro kivuga ku kuntu umuntu akoresha indagara. Ushobora kuzisekura, agafu kako ukisiga nijoro n'amavuta iyo wisiga, cyangwa se ukazifata ukazishyira mu mbabura, ukajya utereramo umwotsi ukaguma mu nzu wakinze, kubyirukana imyuka mibi bikirukana n'abazimu bagutuyemo. Rero iki kibonobono kizagufasha, izi mbuto zacyo nicyo tuje kuvugaho uyu munsi wa none, kizagufasha kumenya umuntu ukwihishamo, umugome ukwihishamo. Bavandimwe, dufite ukuntu abantu b'abagome batwihishamo, umuntu akakuroga imyaka 2-3 ari ukuzengereza, akakumaraho abana, akakumaraho igikundiro, akakumaraho akazi, akakwicira amahirwe ariko utabizi. Iki kibonobono izi mbuto zacyo ziri bugufashe kumenya umuntu ukwihishamo, uwo ari we uzamubona byanze bikunze. Nk'uko ukoresha indagara uzisize nijoro, agafu kaza umuzimu kurimo akaguturumbukamo nijoro akagusezeraho. Uyu muti w'indagara nabwiye ko nta muntu ukoresha ku manywa, kuko umuzimu ashobora kukuvamo akagukubita hasi uri nko mu muhanda ugenda. Ubuhamya bwishe abantu barabutanze. Kora subscribe niba uri mushyashya, tujye tubana mu biganiro binyura hano. Twihutiraho dukora umuti. Genda ufate izi mbuto z'ikibonobono. Buri izi mbuto z'ikibonobono iyo ugaciye kariya kabuto ukakamena, mw'imbere buriya harimo utuntu tumeze nk'ubunyobwa. Ugatonora, harimo akantu kameze nk'ubunyobwa. Buriya ibibonobono bigira n'amavuta. Buriya bigira amavuta, utubuto twatwo tw'imbere tuvamo amavuta iyo tuyayukije. Noneho utwo tubuto turimo imbere hariya ariko two tuba ari umukara, uradufata ukadutunga nko ku gati. Nka ushobora gufata wenda tungurusumu ni urugero watonoye, ukazitunga ku gati nka kuno batunga brushette ku gati. Wowe uzatungaho uduheke ushaka, watungaho 3, 4, 5, 6 nta kibazo, nta mubare runaka hano ndi buvuge. Nurangiza ugende ureba ahantu hari umuriro wacanye, udushyireho. Udushyireho, tuzashya, dushye. Noneho igihe tuzaba turi gushya, hari igihe tudegaje umwotsi w'umukara. Wabikorera mu nzu aho wacanye, wabikorera hanze, wabikorera hari gaze, nta kibazo. Aho nta mategeko runaka ngo uzabicanira mu nzu, ngo uzabicanira hanze, ngo uzabicana ku manywa se ngo nijoro, ngo iminsi ingahe. Hoya, ushobora no kubikora umunsi umwe nta kibazo. Uko rero ka kantu tuno duheke wadutunze ku gati, uri muri guca washyize ku muriro turi gushya, ni kuvuga ati ngewe nyanaka ndashaka kumenya umuntu wese w'umugome wanyihishaga muri ikibonobono gituma umuntu abona ibintu atarazi aho biri, gituma umuntu abona ibintu atarazi. Ndashaka ko mu nshuti zose mfite mbona, haba mu nzozi haba mu buzima busanzwe, mbona umuntu wari unyihishemo. Muvandi ko wa mwotsi ugenda utumuka, wa mwotsi ugenda uragenda ukakwirakwira ibirere byose, warangiza ukajya gukora akazi. Bibiliya uzi ko itubwira ko iyo dusenze kuno tuba turi kuvuga ngo amasengesho y'abera azamuka ngo nk'umwotsi, ngo akagenda akagera ku Mana, ngo uhumura neza, nk'umubavu uhumura neza, ngo Imana ikaza ikurikiye wa muhumuro ukumva icyo amasengesho twasengaga yavugaga. Nawe rero wa mwotsi uri kujya uzamuka muri utu tubuto tw'ikibonobono uri gucana, uzajya uvuga ati ngiye nyanaka rwose ndashaka kumenya abantu banyihishamo, ndashaka kumenya umugome uwo ari we wese wanyihishagamo, yaba mu muryango, yaba wagendaga hano, yaba uwo dukorana ku kazi. Ikibonobono gituma umuntu abona ibintu atarasanzwe abona, byari byaramwihishe. Wakibonobono we mu bubasha Imana yakuremanye, ndashaka kubona umuntu ujya unyihishamo, haba mu nzozi haba mu buzima busanzwe. Ubundi nurangiza nitumara gushya urekera aho ngaho, ivu ntacyo uzarimaza, bizaba birangiye, umutongero uzaba warangiye. Kubera yuko hari igihe umuntu kwihishamo wenda mu nzozi umubona, cyangwa se mu buzima busanzwe hakavuka ibintu bituma yivamo, cyangwa akivuga
kavuga ese uyu muntu burya ni uku yari ateye, ese uyu muntu burya ni uyu mutima yangiriraga, ese uyu muntu burya yari mubi kuri iki kigero. Ntabwo uyu mutongero wohereje n'uyu mwotsi ugenda uzamuka ntabwo bizabura kugenda mu kirere cy'umwuka ngo bigire ikintu birema. Ntimuzi ko hari igihe umurozi yivamo se, Imana akubwira ati dore umuntu ukuroga ngiye kumuteza kwivamo mbateje gusubiranamo. Imana ikagenda igateza abantu bakugira nabi bakisubiranamo ubwabo. Iki kibonobono rero kizatuma noneho ugira gute, umurozi agira gute, cyangwa umugome ukwihishamo amenyekana. Nzabakorera ikindi gihande mbere, kuko noneho ikibonobono ushaka kugikoresha ugatwika umurozi ukamubabura agashya mugahura mu gitondo yahiye mu maso cyangwa ibitugu cyangwa ku maboko. Mutwika abarozi babaroga baza mu ngo zanyu. Ikibonobono iki ngiki kizagufasha gutwika umurozi uza mu rugo rwawe, noneho hahandi uri cyangwa uza ahantu ibirori bibera cyangwa uza aho ucururiza. Icyo kiganiro nzabakorera, ariko biranyereka ikiri mu kiraya mukagikunda mukampudukumwe nicyo kiramotiva kugira ntegure n'icyo gice kindi cyo kuntu muzatwika abarozi baza mu ngo zanyu bari kujijisha, cyangwa bagataha ubukwe bwanyu bari kujijisha, cyangwa bakaza aho ucururiza bari kujijisha. Uzamutwika ababuke. Shalom.